Mu nkuru kandi twabateguriye mu gihingi iyi bakidutegura reka tubabwire ko bamwe mu banyamakuru abanditsi ndetse n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bavuga ko uruhare rw'abanyamakuru ari ingenzi cyane mu guhangana n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse no gufasha abahuye nabyo kubisohokamo. Turi kumwe na Yusuf Sindiheba. Nyuma y'ibiganiro ku buzima bwo mu mutwe byari byateguwe n'umuryango w'abanyamakuru baharanira iterambere rirambye RGSD mu magambo ahinnye y'icyongereza, abanyamakuru ndetse n'abanditsi basanze bafite uruhare runini mu gufasha abafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, nk'uko umunyamakuru Placide Ngirinshuti ndetse n'umwanditsi Tetero Papa babyivugira. Ni uburyo gutanga umwanya ndetse no gutanga urubuga kuri abantu bafite ibyo bibazo, cyane cyane bishingiye ku buzima bwo mu mutwe, kugira ngo babashe kuba basohoka muri ibyo bibazo birimo. Ni ugufasha ba bantu bwa mbere kubaha nk'umwanya nakwita nka safe space yo kumenya uburyo bari buze gushyira hanze bya bindi bibarimo. Njya ndeba rimwe na rimwe nk'amavideo kuri YouTube ngo umuntu akavuga ibibazo bye akabivuga, ariko hagakwiye kubamo ka kantu ko kumenya ngo ni gute wa muntu mutega amatwi nabona ageze aho ahungabanye. Sinkomeze kumubaza ngo ndyoshye ibyanjye, ahubwo ukamutega amatwi ariko ugashyiramo n'impuhwe zo kumva ngo ni umuntu uri kuvuga ku buzima bwe, ntabwo ari umuntu waje hano gusa kugira ngo yidefura bishyire hanze. Umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda akaba n'inzobere mu by'imitekerereze Dr. Eugene Rutembesa avuga ko itangazamakuru rifite uruhare runini rwo kubanza kumvisha sosiyete nyarwanda ko uburwayi bwo mu mutwe ari uburwayi nk'ubundi, kandi ubufite akeneye kwitabwaho aho guhabwa akato. Abantu baha akato abagize ibyo bibazo kandi bakirengagiza ko nta n'umwe ubyihishe uwo ari we wese ashobora kurwara mu mutwe. Uruhare rwanyu rero rwa mbere ni ukumvisha ubwo burwayi ko ari uburwayi nk'ubundi, ubwo burwayi ko bukeneye umuntu akenera abandi. Iyo umuntu yageremewe akeneye wowe nk'umuvandimwe wanjye, wowe nk'inshuti yanjye, wowe nk'umuryango mugari nyarwanda nkeneye kunyumva. Ibitaro bya Caraes Ndera byita ku bafite indwara zo mu mutwe biherutse gutangaza ko kuva mu ntangiriro z'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri byakiriye abarwayi ibihumbi birindwi magana inani na cumi na barindwi barwaye kwiheba, ugereranyije n'abarwayi igihumbi magana arindwi na mirongo ine na batatu bakiriwe n'ibi bitaro umwaka ushize. Umubare munini w'abafite iyi ndwara bashya ni abantu bakiri bato bafite hagati y'imyaka makumyabiri na mirongo itatu n'icyenda. Sindiheba Yusufu, i Kigali.